muganga ufasha mu ndwara zikurikira. Barakuroze ufite ibibyimba mu nda, okay Dr. Aida bimeze biti? Uyu mugabo mu ncera aravura abantu bamaze kugerayo baje birahira mu munshimira. Abamaze kuvura mwibuke ko mba muri mobile money. Abavuzi gakondo bakoresha imiti iva muri East African Community, igisubizo ku ndwara zananiranye. Bonana n'abaganga b'imiti kabarewe ikomeye kandi bakaba ari n'abahanga mu kuvurisha iyo miti. Agutega amatwi, aguha inama ku ndwara zananiwe n'imiti ya kizungu. Iyo miti bahirazwe na basekuru, iremewe ndetse yujuje ubuziranenge. Muganga Aida kuva muri Tanzania niwe wagufasha ku ndwara ufite yananiranye ahantu hose. Muganga Aida agufasha mu ndwara zikurikira. Dr. Aida barakuroze ufite ibibyimba mu nda, barakwibye, ucuruza uhomba, urwaye asthma, mufitanye amakimbirane mu muryango, ntubyara, ushaka kongera ubugabo, nta bushake ugira mu gihe cyo gutera akabariro, n'izindi ndwara nk'umutima, umutwe udakira, kuva cyane Okay, dukomeza na episode yindi ni ya kabiri nyuma ya Dr. Aida. Bimeze bite? Gasozi tureba episode ikurikiye aho twari turi murahabonye ni kakandi Wide Flower. Nyuma ya Safi Madiba na Harmonize bakubwira bati na million kabagereho. Okay. Skill. Okay. Rocky. Take your time, don't rush. I wanna go with you all night. Baby, take your time, don't rush. I wanna go with you all night. My baby girl, sikunabona uwaduguje uri million. Sinari sikunabona uwaduganye uri byose. Baby, you're the queen in my kingdom, in my kingdom. I'm so happy, yeah. In a million, yeah. In a million, in a million, in a million, yeah. In a million, in a million, in a million, yeah. In a million. First time when I saw you, kamoyo kangu kalidundaga. Please come, I wanna talk to you. Bizo masakata rumbaga. Baby nakukunda chane, bazo mutima wanje. And I call you my number one name. Who you want? Take your time, gosh. I wanna go with you all night. Baby, take your time, gosh. I wanna go with you all night. Uwaduguje uri million. Sinari ndikunabona uwaduganye uri byose. You're the queen in my kingdom, in my kingdom. I'm so happy, yeah. In a million, yeah. In a million, in a million, in a million, yeah. In a million, in a million, in a million, yeah. In a million. I like the way you dance, come so. I got younger baby, come so. I like the way you dance, come so. Dance baby, come so. Yake. Yeah, okay. Yeah, take your time, no rush. Yeah, okay, yeah, katurebe episode ya kabiri Wide Flower. Dukomerezo twari turi. Nanone ni Rock Entertainment bikazanye ukeneye kwamaza ibyo gucuruza
nimero yanjye ni yayindi, uhamagara Rock Entertainment bakagufasha, video bakayigukorera byose. Ya izi ni incamake za yakaritsiye twamaze kubona umuryango mushya wimuciyemo. Ese iyi karitsiye bimeze bite? Ndetse twabonye umusaza uyoboye iyi karitsiye ntago ari umuntu mwiza. Umusaza ugera gutya akarisha umwana berese kuri nozi. Ndetse twumvisha nivugira ati kuyobora abaturage bisaba kubatuburira ukababeshya. Nawe unyumvire. Umusaza baramukunda bamwita papa w'umujyi. Ati hano niho hashya tugiye gutura, ni wa mugabo w'umukino wo mwise Dante. Wacane buri mwaka nta buri somo ari gutsinda. Umwana bamurisha intozi kuko umwana ashaka kujya kwiyahura. Yatabaye na mugenzi we witwa Lili. Uzazi dusure mu rugo. Ingat Diego. Atwiteho Diego. Uramubona ariko namuzanye. Umuzi muri Bridge of Love nka Mia yagarutse hano. Wow. Barakwereka ababyeyi bashaka rino. Natin? Ntago nzi ko hano hantu habaho. Hari ubusitani bwiza. Ibyishimo. Ni famiye nonye yishimye. Sasa kubona bishimye uriya mwana we biramubabaza. Wiwabo ntago yapfa kubona bamuyambira ngo bamuheke bagira icyo bamubwira wape abamutuka bamurisha inozi kandi niwo mu bakire. Yaje ababaye ni rwa Diego. Ni rwa Rwana. Ntago ibintu bimeze neza. Kiba kibabaye. Somo y'agatambaro handitseho izina rye, handitseho Lili. Ni wa mwana buhimukanya. Agatambaro yamupfukishije handitseho Lili. Ni Diego. Dito magiging table mo, Attorney Cruz. Avoka Cruz hano nugiye kugikorera ujye munyita Dante. Title Attorney. Ako si Attorney Pablo. Je banyita Avoka Pablo. Attorney Villacruz. Uriya yitwa Villacruz. Attorney Gallego. Uriya yitwa Gallego. Si Attorney Santa. Batangiye kumwereka abakozi bagiye gukora n'abavoka bose ni ku. Nila. Uturutse muri Manila ni mu rwa mukuru. Ni bago ka dito siguro. Hano hantu rasa kubona hatangaje. Gute? Legal datin dito. Hano hantu hashize imyaka 15 nta cyakira hakorerwa muri uyu mujyi wacu. Sa website ng munisipyo. Nabisomye kuri website y'umujyi wanyu ni gute nta umujyi wo nta cyagikorerwamo. Ana zero crime rate. Biragoye kubyizera ahantu haba umujyi utarimo icyango nta cyagiye cyakorerwa. Wala. Rata ntabwo ugomba kubyizera. Clerk natin dito. Uriya yitwa Asa niwe utuzanira ibintu hano. Sa zero crime rate. Uriya nawe ari mu batuma rwose uyu mujyi nta cyaha kibamo. Darating araw magugulong na lang ang bayan na to. Uyu mujyi wamo ibyaha byinshi n'igihe kizagera ahubwo uyu mujyi urekeraho no kubaho. Uriya musore ntiwumva ibyo avuga. Gusa hari umusore uje witwa Asa aravuga ati uyu mujyi uberamo n'ibyaha byinshi cyane nubwo bavuga ngo nta byaha biberamo. Uburyo uyu mujyi uzarekeraho no kubaho. Hindi kaya totoo yun. Uretse urumva ari ukuri yaje kubiganiriza umugore we. Kasamahan ninyo. Umugabo mukorana yavuze witwa Asa burasa nafite ikibazo mu mutwe. Naniniwala po ba kayo dun sa Uretse papa ibyo mugabo yavuze Asa wabyizeye. tumbayan? Uyu mujyi uzarekeraho kuba ngo uberamo ibyaha nk'abantu bimukiye mu mujyi bagomba kugira impungenge. Gumunaw ng mundo. Imana yonyine niyo ifite imbaraga zo kuba yahagarika isi. Patuloy din tayong maliligtas. Imana izakomeza iturinde. Bale, pero naiintriga. Bari kuganira hakurino. Ay, naku tatay ha. Rikira gukomeza guceka ariko ibibera muri uyu mujyi. Ng buhay ng Ntuze kwivanga mu buzima bw'abandi bantu umugabo wanjye. Umugore azi umugabo we. Umugabo menya ari umuntu ukunda gucukumbura cyane babava ku mukobwa araseka. Barikwereka bwarakeye. Kumain? Opo, tay. Rero wamaze kurya kombe dore cya cyana gifite ukuntu cyiza kikareba uriya muryango kikawifuza. Ito. Tapos na. Wow! 365 days. Uyu nguyu bamuzana igitabo cyitwa iminsi 365. Mahal. Kasus! 300. Uyu nguyu yari kubareba abayumi babona ni umwana papa na mama babisekera. Uyu yari hano inyoni mwiherera ku mutwe. Ni Diego. Yak! Kirasakuza. Yak! Yak! Kivayo. Barakibona. Go! Diego. Po. Mumbabarire Diego ubundi nta nshuti agira hano gusa yabonye agakubwa no kamutabaye. Ka nagmamadali. Diego kuki buri gihe wihuta? Dito ko ba Natashye. pa ng assignments mo? Waruje gukora umukoro defgari wo mwaka. Yego. Halika, bilis! Vaya nkwereke. Na! Vaya ariko nabana. Nay! Mama papa. Diego. Uyu yitwa Diego. Magandang araw po. Magandang Komeri cyane umugore wa mwiza. Ngiye kumusuza kivuga ko cyakoze inyoni yakiherereye ku mutwe. Halika nga dito. Diego ngwino nkwereke. Barukwereka umubyeyi uri hano. Hamagaye Diego arebe ko yamuha yamufasha muhanagure. Mama w'iki cyana twaramunye cyana birwa bagitukiye babona nta muntu ujye ubasha kucyitaho n'umwe. Ni cya Diego. Na sekuru bagituka harwana urabyibushye umeze nabi. Kinagat po ng langgam. Nariwe n'intozi.
baze gusanga umwana ariwe n'intozi umubiri wose. Go. Diego ngwino wicare hano. Hano bamugiriye impuhwe barabona umwana batazi ikibazo afite. Kain ka. Diego poreza. Diego. Hano batangiye kumugabura ubundi wawe nyine hari ibintu abatemereye kurya. Wigamo kangahe mu wa kane? Para mag-aral? Opo, tahimik po kasi. Nakaka-focus. Hano hantu njya nza kwiga kugira ngo ndebe ko na mbega yibande ku masomo ye gusa. Po, gagalit na po sila sa akin. Ngomba kubona amanota menshi kuko barandakariye. Oh, wag ka na malungkot. Wirakara mu rugo baramurakariye. Ang ka namin? Dushobora kugufasha nimba ushaka gutsinda. Nanay, kaya pag Mama wanje ni meteresi. tataslatan, Nimba ushaka amanota meza mama wanje yagufasha. sabihin ko po kay mama at daddy. Wamfasha tukakwishyura ngaho nze kubwira mu rugo ya nzakwigishiriza ubuntu. Huwag mo lang ako masyado. Wowe ujye witwara neza gusa nzakwigishiriza ubuntu. Uyu ni mama wa Kariri. Murakoze. Ni meteresi nkazajya yigishika no kana kuri diskwari ku buntu. Kawe n'umuryango noneho kareka kakarya ubundi biruga bagatuka warwana ubyibushye nk'udatekereza. Sekura kabaraje ubyibushye nk'utazajya mu ijuru. Nyine uzika abantu babyibushye ngo bashobora kutazajya mu ijuru nyine bijya bivugwa n'abakozi b'Imana. Sarap yan. Kuko ngo inzira ijya mu ijuru irafunganye nyine urumva umuntu ubyibushye. Ubus na? Umva wisumara kurya. Urwana rurarya. Yagasani yarumbi wamusigiye inyama hindukiye asanga arayimaze. Fata indi nta kibazo. Oya ndahazi. Hindi ko kumahan ka. Irya wanirya ibyurya. Kihagararaho oya. Sepa, Hano baguhata igiporezo. Naho bigi nabana biga kuri diskwari hano. Uyu mugore yigisha. Kirafata kiraporeza. pa. Nanzi ko utari buze gufata kandi. Ni cya Diego. Gaturore. Byibura yabonye ahantu hari abandi bana baseka bamwitaho. Datinze umwana bakomeje kumufasha kwiga. Nantulog. Kano gakobwa kiga imbere kiga mu wa gatandatu Diego yiga mu wa kane. Diego zana ngukosore Diego bari kugerageza kureba ko yabona amanota meza. Sana, maging matas. Nizere ko amanota yanjye kuri iki gihembwe azazamuka. Talaga? Wasubije neza. Galing mo talaga. Mana ukoze umuto ukoze akazi. Salamat. Bana ni inshuti urakoze riri. Yun. Nta kibazo. Sana, matuwa na sila lolo sa Nifuza ko sogokuru wanjye azaterwa ishema nanjye ndetse na mama. hindi na rin ako laging nagugutom. Njya nifuza rimwe na rimwe cyandinda inzara. Byibura nagiye nsonza ntago naba mbyibushye gutya. Wala ako. Byibura byatuma mu rugo bankunda. Sasa uyu mwana amenya mu by'iwabo bamwangira arimo ngo no kubyibuha. Ngayon, mahal ka nila. Umva bariya ni famiye yawe baragukunda. Ako, Ahari menya no kutayibona. lolo. Sokuru wanjye kubona siko ari. Galit na mataba. Sokuru wanjye buri gihe aranuka akandakara ngo ndabyibushye. Baka sin sarap kumain. Ese ubundi kuki kurya biryoha? Okay lang kumain, wag lang sobra. Kurya ni byiza ariko nawe ntukabyerega. Iki cyana akabya. Tuturuan na lang. Urabizi ngiye kukwereka ukuntu n'uwajya urya kandi ntubyibuhe. Madali. Birashoboka se cyane. Ntube nka Jean Marie Mikorojeni Bondoji. Umwana batangiye kumukoresha siporo. Barebye byibura kiriya nda yagabanuka. Uko uyu mwana sekuru ngaramutuka ati wamuginga we. Uburyo ubyibushye murabona tugiye mu ijoro tutagusiga hanze. Niko sekurerwa babwira. Umwana batangiye kumukoresha siporo. Galing mo, Diego! Yeah. Tangiye gukora siporo. Urabikoze irukanka. Umwana afite akana gakobwa kamutera kuraje. Umwana batangiye kumukoresha siporo. Jean Marie Mikorojeni keretse nawe abonye umukobwa umeze nk'uyu azajya umukoresha siporo. Dadan! Yeah. Abandi bana bari supure basimbuka umugozi uyu nguyu we gusimbuka ni ikibazo ntago yiterura. Hari ibintu by'ibifu rero basigaye bavyuka bavangira abana bikavamo ibintu by'ibikoma, ibintu by'ibimayoneze ugasanga umwana yimereye atya. Ababyeyi b'abamama kandi ibyo bintu barabikunda. Ngiyo umwana byibushye gutya ngo babigaragarira abaturanyi ko mama agabura. Kumbe ntabwo ari cyo bigaragaza umwana bari kugenda atera nabi. Ariko mama iyo atabonye umwana byibushye cyane ngo abaturanyi ntibabona ko neza agabura. Kumbe kubyibuha cyane gutya ntabwo ari sawa. Zamuka zamuka. Kongere tugerageze. Cyane batangiye kugikoresha agapine barebe kiriya ndisubirayo. Diego komeza wiruke. Diego dore yabonye umutoza. Diego yabonye umutoza. Nakubwira ko dutangiye season yacu. Byari bigoye ariko wabikoze komerezaho kabisa. Kano kana gakobwa kazi gutera abantu courage shawo. Kazi gutera abantu courage. Chance mwana. Kandi abatoza bose bagomba kuba bameze gutya. Riri. Salamat sa pagtulong sa akin. Urakoze kubwo gukomeza kumfasha. Layon! Ikaw. Mane ntaribi musaza. Ntaribi. N'ubwana bubiri. Niriri.
ndetse na cya Diego. Kain. Irya neza. Mo yung test first Ni ubwa mbere watsinze kabisa, Rwanda rwatsinze. grades mo. Nari mbisike amanota yiyongera. Perfect mo. Ni ibiki byagenze neza? Yung exam ko po, Pa amanota yanjye yiyongereye. ni Teacher Kamya, Mwarimu Kamiye niwe uri kumfasha kunyigisha. Lily, Ni mama wa Lili ni inshuti yanjye nshyashya. Atinze umugabo yumvisha umwana we akasigaye afite umwarimu umwigisha. Uzi gusanga hari umuntu wigisha umwana wawe kuri diskwari, uwo muntu utajya umwishyura nawe bigutera amatsiko ukajya kumureba. Barakwereka umwana asigaza mu modoka. Uy, Diego! Sasuke yakaje imodoka. Papa wa cya Diego nawe yaje kureba. Uyu ni papa Diego yatangiye kureba umwarimu umwigishiriza umwana. Uriya mugore nkundira umwana ariko ko mbona ari icyuki. Uriya mwarimu kazi meteresi. Papa wa Diego atangira kuroba. Yewe gakanopi dore urugabo. Aho kugira ngo urugende rushimire umugore ko yigisha umwana uri kumureba nirari. Yewe ga. Kurabona umugore afite umugabo we. Ndagira ngo ukurikire filime. Barakwereka uyu nguyu uburuka amaze kwiga ni siporo. Siporo birinafasha ubwonko gukora neza. Ndashaka kurya ice cream, akana nagasazi gakunda kurya shawo. Koko yego. Sandaza kugurira ice cream. Ulitin mo na 10 beses lahat ng ginawa natin. Ari ugomba gukora siporo inshuro 10 nawe. Ice cream ka dyan. Ayoko na kumain. Oya urabizi ice cream ntayo ngishaka, kirasakuza. Bilis bago ha. Uhindura ibitekerezo vuba. Bakit parang lagi mo Ese buri munsi kuki ufite icyo gitabo n'abana babiri? Count of Monte Cristo. Iki ngiki bakita Count of Monte, ibintu nk'ibyo. Sa akin ng tatay ko eh. Iki gitabo ndagikundiye papa ari kukinsomera. Darating yung araw na gaganda rin. Ati igitabo kigufasha kuba ni ibintu byiza nyine kuba wakomeza utekereza ati nzamera neza. Ntubu mukene iteka. Ako? Kahit Ngenda mutse mbaye umukene nta kibazo mfite. may masayang pamilya. Fa kuba mfite umuryango wishimye gusa niyo twaba turi abakene. Mbega mfite umuryango nk'uwiwanyu. Hindi araw-araw ka sa amin may Nyine buri munsi ujya uza mu muryango w'iwacu twishime. po. Ngenza yego. Umwana ntabwo yishimiye umuryango wabone mu bakire ariko nta byishimo biba biriyo. Urakoze Lili. Kirasakuza. Andun ba ako? We ntabwo ndera hakurya uri gusakuriza. Ako? Ndi igipfa amatwi kubusakuza oya. Ikaw naririnig ka. Rero ntugasakuze wa muginga we. Diego! Urakoze gushima. N'ubwana bufite akavuyo, bufite agakungwa. N'ubwana biri bufite agakungu. Talaga maintindihan. Ntabwo byumva. Pumakit si Diego eh. Kumbe bidatinze umwana imodoka yamuzanye ku ishuri igira gutya ikongera ikagaruka kumutwara. Gusa papa wa Diego tukuna aza akayitegereza uyu mwarimu kazi. Yewe gakanopi. Dore ukuntu ukiri umugore w'abandi. Isezerano rya kera baravugaga ngo kuryamana n'umugore wa mugenzi wawe ni icyaha. Isezerano rishya Yesu azavuga ati no kureba umugore wa mugenzi wawe ukamwifuza uba umaze kuryamana nawe. None iki kiri kureba umugore undi mugabo kikamwifuza. Kurikije amagambo ya Yesu ubwo bisobanuye iki? Ubwo kimaze kuryamana nawe. Iryo jambo riri muri Bibiliya. Nimba ritarimo bidatinze kuno habaye ikirori. Umuryango wo kwa ba Diete mu ikaze. Ni wa muryango uyoboye. Barabazi hakunino. Meya Fayo na guverineri n'ababana b'abayobozi ariko bite Diego muraho. Bite Lili. Sasa mukora arebye umwana usigaye ufite icyuki se. None se nkubeshye. Ronaldo yabonye kiri umuntu ace bapinga gisigaye gifite akana. K'inshuti. Sasa yaza gusuhuza ariko ari gusuhuza atera imibare mwarimu wigisho. Uyu ni wa mugabo. Raul Toribio. Nitwa Raul Toribio. Our lovely mayor. Ni ngende umugabo wa meya. Camilla Cruz. Je banyita Camilla Cruz. Ndi umwarimu wa Diego. Dore ikigabo ukuntu kimureba. Ngo bacita Raul. Gitangira gukora ku umwarimu w'abandi. Gukora ku umugabo ndakwiyamye mbiswa. Hehehe. Tuze gusubira. Hari abagabo bafite ese niyo bagenda mu nzira ukayibabonamo no mu maso no kuvuga. Napakahalaga ho ng ito DJ Dira. para sa bawat mamamayan. Higit sa lahat sa mga kabataan. Tugaruka kuri no. Napansin ko nung nakaraang taon ang kukulangan natin Tiyamaan. sa mga Murabizi mwanyiritse ahantu hari wese nkajya kwiherera. Mama wa Kariri Metresse yagiye kwiherera dore cya kigabo kiracyari kumutera imibare. Mama wari rajya kwiherera. Kumbe hafu hari undi musore waje n'undi bita Asa. Umwe uje uvuga ngo uyu mujyi uberamo ibyaha byinshi.
Maliit. ku buryo umujyi uzagera ukanarimbuka nubwo abantu bazi ngo nta cyaha kiberamo. Mva mwanyeretse urwiherero nanjye nkajya kwiherera. Madare kanjye kwiherera kumbe gikurikiye meteresi. Kigabo gikurikiye meteresi. Guverineri aracyavuga ijambo. Umugore aza kwiherera. Gatururi. Kigabo cyamukurikiye. Ukoresha kuri wese kigabo kiramukurikira. Nawe undebere. Uyu ni umugabo wa meya. Yitwa Raoul. Hey. Yagasana umugore arikanga. Umugabo wa meya nyakubahwa. Umugore arikanga. Kala ko siya, Menzo. Ambabare naraketse ko ari mu rwiherero rw'abagabo. Urwiherero rw'abagabo ruri hirya. So, ikaw pala yun. Kumbe ni wowe. Nag-tutor doon sa anak. Niwe yigishiriza umwana wanjye ubuntu n'amafaranga umwatsi. Umwana mwiza murakoze. Sige, explain. Webera ntacyo bivuze uretse ariko kugenda. Uretse. Ese. Nta wundi kuba wiruka. Tukivugana. Tujya kuvuganira hanze muri wese so baganirira. Hano se tubavuganiye wabiki. Kung bakit inspirado mo siya. Ba mugore maze kubona impamvu umwana wanjye rwose akwibonamo neza cyane. Nga pala sa mga lapitan mo. Zikuri mwiza cyane baza ariko. So, sinabi. Uri mwiza. Ndakwiyamye uri amaboko yawe. Uri amaboko. Kikubita urushyi. Kigabo kimufata ku ngufu. Yagasani. Mugabo wa meya. Ivaze yaramenetse. Ivaze yaramenetse. Irabakanga. Mugabo wa meya afite irari hano afite umudayimoni w'ubusambanyi. Ako ay pakinabangan ninyo ang bagong gusaling ito. Iyi nyubako nshyashya twubakiye nizere ko muzayibyaza umusaruro. Umugore yaje afite ubwoba. Kigabo cyari kimufashe ku ngufu. Teacher Man, nasa si Lily. Lily ariye mwana wanjye. Andito lang. Mwana wari hakurya iriya. Umugore ari gutitira byagenze gute? Ka! Ko mbona uri gutitira ufite ikihe kibazo umugore baramufashe ku ngufu. Yarebye kigabo wambonye si wambonye cyero cyamuriba. Umugore afite mu ubwoba. Umwana yarebye mama wabona mama wari gutitira. Baramufashe ku ngufu. Sabi ni Byakugendekeye gute? sa eskwelahan kanina. Umwana wacu riri yambwiye ngo yakubonye utitira ku ishuri. Wala, tatay. Oya nuko nari mfite stress gusa nta kindi. May kasing tao kanina. Hari abantu benshi. Kumusta ang trabaho mo? Akazi kagenze gute? Doon, Yakari sawa ni umugabo bamwita Dante. mo napapaisip lang talaga ako. Urabizi natekerezaga. Higilap ko ng mga report sa opisina, lumalabas na halos zero crime rate Amadosiye yose nabonye ku kazi bavuze ngo uno mujyi nta cyana kimwe kijya kibamo. sa mga aksidente. Ariko nanone uyu mujyi uberamo impanuka nyinshi. Kung ano-ano aksidente. Izo mpanuka zibaye kandi abantu niho bapfira. Bishatse kuvuga iki? Punta to. Ibi birashaka kuganisha ku ki? Ambush. Bisa nk'aho ari ibyaha bategana uducu abantu bagapfa. Nasa boundary. Kandi abantu benshi bapfira bagisohoka muri uyu mujyi wacu. At sila. Abantu benshi bapfira hanze y'uyu mujyi bagisohoka muri uyu mujyi niyo mpamvu uyu mujyi bajya bavuga ngo nta cyaha kiberamo. Wabona ari ibintu bihurirana. May graft charges kay Emilia. Hari ibyana agiye mbona byasimanganijwe bivuga kuri Lauro Toribio n'ibyavugaga ku mugore we Emilia. Muna to. Emilia ni meya. Yun, kailangan ng hustisya ng mga Umugore se aryamana agashaka kumva umugabo watangiye kwinjira mu bintu by'abandi acukumbura ngamenya ngo ba meya nabo bashobora kuba ari ibyaha bakoze byagiye bipfukiranwa. Kumbe dore Lauro aryamye hano. Atangiye kuryama akarota umugore w'abandi. Kuryama akarota meteresi. Mama wa Lily. Nawe ndebere yewe gakanopi wakawe. Aryamanye n'umugore we ariko ari gutekereza umugore w'abandi. Nawe ndebere. Ari kumwe na meya. Gatururi. Kora ibiki? Umugore arumirwa umugabo we ntiyajyaga amuha keya. Uri mwiza Kamiya. Kamiya kumbe ni meteresi. Salma? Uvuze ngo iki? Si Kamiya. Kamiya ninde ko nitwa Kamiya? Umugabo aracitswe yise umugore we Kamiya. Wapi ibyo nabyo mvuze? Wait ko sabi mo Kamiya. Ndakumvisha uvuga ngo Kamiya. Sinabi mo Kamiya, sino Uravuze ngo Kamiya Kamiya ninde? Umugore arasara. Sabi ko, Kamiya ntabyo mvuze wana. Emilia. Ndavuze ngo Kamuya ntabwo mvuze ngo Kamiya. Urabeshye. Ang dami issues. Urabizi ugira ibibazo byinshi. Sinzi ibintu unatekereza wa mugore we. Umugabo atangiye kuvangirwa agahamagara umugore w'izina rya meteresi. Ano yan? Niki? Sasa ari kumwe na Asa. Yabonye umuntu wanditse hano. Vergara? Jessica Vergara. Uramuzi? Parang pamilyar lang. Izina rye numvishe nsa nk'urizi.
Ano ba yan? Tururi. Ibi ni iki? Ba o rape? Uwo mugore ngo yapfuye yafashwe ku ngufu 5 years ago. hashize imyaka igera muri 5. Bingo, tapos uwo mugore ngo umurambo we wari warabuze ariko icyumweru gishize bashe kubona mu mazi. Ni umugore ngo wapfuye yafashwe ku ngufu. Torillo. Kandi uwo mugore ngo yigeze kuryama none Raul umugabo wa Meya. Connection sa mga agente. Ku cy'ubwicanyi bwose busa nk'ubuganisha kuri wa muryango wo kwaba Ariente. Yuniasa kumesa atangiye kwibuka ubwo Raul Ariente yari ari gufata ku ngufu. Uyu mugabo niwe watabaye asa amena ivaze. Niwe wamenye ivaze. Asawa mo yung nangyari ka. Umugore wawe yaba yakubwiye ibyamubaye ejo ahise ku ishuri. Gwiki? Isa bimubwira ibyabaye. Raul yavaze nako asa. Yavaze niwe wayimenye. Aga mo yata. Tante kutashe kare. Bakit pagod ka? Unananiwe. Hindi ka naman pagsamantalahan ka. Ejo ahise habuze gato ngo bagufate ku ngufu. Dante, tapos na yun eh. Dante byararangiye. Hindi mo sinabi sa akin. Kuki utabimbwiye? Ulo. Ntabwo nashaka guteza ibibazo. Itatahimik ka lang? Wari ugiye gufatwa ku ngufu. Nta cyabaye ariko. Bivuze ngo azongera agerageze gufata ku ngufu. Ididimanda akong lalaking yun. Yangeye kujya kumurega. Ano? Bana bavayo. Bana babiri ni inshuti. Ababyeyi babo barinda gufatana ku ngufu. Kasama ko po si Diego. Uyu ni Diego papa. Cyana papa wacu yaramfatiye umugore. Umugoroba mwiza. Dore papa ukuntu asuhuza icyana yakirakariye. Papa cya Diego yaramufatiye umugore ku ngufu. Umugabo ntabwo yishimye. Barakoreka muri iryo joro. Tugira gukurikira filime. Nakubwiye ngo uyu mujyi uberamo ibyaha byinshi by'ibanga. Wabivuze n'uwitwa Asa. Uyu mujyi arawuzi. Ndetse nawe tabaye mama wa Kariri ubwo bari bagiye kumufata ku ngufu. Katurore. Akunino. Wa musore yase yaje ku gituro cyitwa Jessica Vergara. Wa mukobwa byagaragaye ko yapfuye ngo yafashwe ku ngufu. Jessica Vergara. Ntugire ikibazo kandi umukobwa ngo yigeze kugirana affaire n'uriya mugabo. Vuba bidatinze ndaza kuguhorera. Jessica Vergara. Jessica Vergara ngo niwe wandera uraburi rengero hashize imyaka 5 umurambo ejo mundi nibwo bawubonye uri kuririmba ku mazi. Uwo mugore kandi ngo yari yigeze kujya aryamana na Raul. Raul ni umugabo wa Meya. Meya yitwa Miria. Nakubwiye turi busobanukirwe. Heard na yung kalab Tugaruke Akunino. doon nagkakalat na ng pondo para sa eleksyon. Numvishe ngo ishyaka duhanganye riri gutegura rwose ibintu byo gukusanya amafaranga. Ano? Gomez na Mariciano. Yung mayor. Aho mwanya wa Meya ntugire ikibazo. Action. For sure. Bera kuba tuba turi kubeshya mu matora gusa ngo tugaragaze ko duhanganye namwe mu matora ariko umwanya ni uwanyu. Bayan. Abaturage bacu n'ishyaka ryacu tuzabashyigikira tuba turi kujijisha. Ako, Bisha abaturage. Solidar Dientes ang bayan natin ito. Abaturage bacu bashyigikiye ba Ardientes. Ba Ardientes ni uyu muryango. Pagtakbo ni Emilia bilang gobernador. Emilia rero namba ajya kwiyamamaza kuba Meya. Mayor. Raul niwe uzaba Meya. Najya kuba guverineri. Raul azaba Meya. Yes. Tunywemo. Uyu muryango nibwo ugomba guhora uyoboye. So, Congressman, None Congressman. gusto mo kaming Uwo pakilala? muntu muri kumwe se kutamudupresence ni umukobwa uri kumwe na Congressman hano. This is Cinderella. Uyu mukobwa yitwa Cinderella. Short. Cinderella! Cinderella gusa uyu mugore yabonye Miria ko umugabo we yakunze ka Cinderella. Pagka hating gabi ba, nagbabago Impamvu yitwa Cinderella se nuko iyo ugira gutyo ugahinduka amasaha y'ijoro mu gicuku. kita. Yego tante. Iyo mpindutse bigeze n'ijoro mpinduka mwiza kurusha uyu mugore mwise tante arababara. Uyu mugabo wamuca inyuma gusa umugore yabonye ko umugabo yakunze ka Cinderella. So, Congressman, saan mo naman nakilala yung kasama mo? None uriya mukobwa mukundana mwahuriye he? Inasa lang sa akin. Congressman Enrique niwe wampuje nawe niwe wampaye pase. No wonder she looks so familiar. Uriya mukobwa niyo mpamvu nabonaga nsa nk'umuzi. Gusa uyu mukobwa ari kurebana n'umugabo. Meya arabibona ko hari agakobwa kari kurebana n'umugabo we cyane. Arabibona bari gucirana amasiri umugabo wa Meya ni umuhehesi. Ni umuhehesi. Arakurikira. Dore umugabo size umugore we mu nzu asohokana ka gakobwa bita Cinderella. Urabizi twibete. Basta ko, wait lang kasi. Ugenda ariko nanyerera. Kuramo ibyo bikweta ahubwo twihute. Nawe undebere. Congressman, will you please explain? Congressman wamumaye akanya gato umugore yabonye ko umugabo agiye kumuca inyuma ko asohokanye na Karupita. Arakurikira. Bano bazafurije. Umugore arakurikira. Yababonye. Dore umugabo wa Meya. Umugore yitwa Miria, umugabo we Raul ari kumuca inyuma. Yabonye urukweto Akunino. Aza bakurikiye. Kurya biri kunca inyuma hano. Arabumva.
arabumva ibyo barimo, akuraho itabi. Dore umujinya. Umugore yashatse nabi afite umugabo witwa Raoul umuca inyuma. Umugore aryiza cyane. Agufatira itabi arenaga rigwa mu mutwe w'umukobwa. Cyo ni igikini gishirira. Hari ikintu ugiye we, umugore amunaze itabi. Oh my God! Nyagasani mana yanjye. Mfite iva y'isara. Umusatsi wanjye urahiye. Umugore yarabibonye. Umugabo aba ari kumuca inyuma. Umugore ni meya yitwa Miriya. Papa ni guverineri. Umugabo bashatse mu rugo ni umunyamafuti. Thank you so much for coming. Mwakoze cyane kuza. Mayor, I have to leave. Okay, Congressman. Genda giye, urakoze cyane Congressman. Kakobwa kavayo. By the way, Congressman. Congressman, sheri wasi ko mbona yataye urukweto rumwe. Ubuze urukweto. Kakobwa yinjira mu modoka ye nawe agende. Congressman agende muyi. Umugore yabonye ko umugabo amuca inyuma ariko yanze kugira icyo amubwira. Hari abagore b'abagome, umugore ugufata amuca inyuma agacika. Umugabo yarakaye hano Dante. Ndakwinginze. Reka bino bintu nitubijyane mu rukiko. Umugabo arashaka kujya kuregwa mu rukiko. Uriya muryango nuwo bakiri n'abanyembaraga baraturenze. Barakwereka imodoka y'wa mukobwa ikimara gusohoka mu mujyi. Dito, uwi na lang ako. Ntabwo ntakunze, ngiye kwita ngaruka muri Manila. Ani? Tugiye kurikira filime uyu n'wa mukobwa Cinderella. Cinderella kugenda webonye. Chismis. Nakaka-apekto. Twahita dusigara batuvuga mu mujyi. Sabay natin. N'umukobwa wacu bakamuvuga. Bakit? Nibajya kuregwa umuryango. Niya. At dahil matalino ang anak natin. Umukobwa wacu ni umunyabwenge, tuzabimusobanurira byumve. Umukobwa wacu azabona ko ari ikintu cyane cyo gukora. Talino siya. Parang Umwana wacu uko ni umunyabwenge ameze nkawe. abogado. Uri umwavoka mwiza. Ariko kubw'iyo mpamvu Ayo. abantu benshi bifuza kugushyira hasi bitewe n'uko uri umwavoka mwiza. Barakwereka uyu mukobwa ari kugenda ni Cinderella yamaze gusohoka muri wa mujyi. Uyu yari ari guca inyuma meya. Umukobwa yaciye inyuma meya. Kalsada. At kapag magkasama naman tayo, Dante, natatakot din ako. Dante, niyo turi kumwe mbafite ubwoba. Sabay tayong mamatay. Dushobora kuba twarega bari abantu b'abayobozi tukaba twabipfiramo. Wa mukobwa baramurashe. Cinderella yararashwe. Ndakwinginze witeze ibibazo. Wijya kurega meya nako umugabo wa meya. Mali sa pag-iisip ng mga tao. Iki nicyo kibazo cy'abantu b'iminsi. Umuntu arakorerwa akarengane yarangiza agacicika. Kaya lumalakas ang kapangyarihan ng mga maling tao dahil passive tayo. Iki ni ikibazo. Ati bino nibyo bituma bafite imbaraga bakomeza kudukandamiza. Kadufatirana. Maniwala ka. Nyizera. Kauli sa'yo yun hanggat hindi. Uriya mugabo azakomeza agerageze kugenda mpaka icyo ashaka kibonye. Ngomba kukurwanirira. Sasa umugabo aravuga ati, umugabo wagerageje kugufata ku ngufu bwa mbere. Urumva ntago yatuze icyo yashakaga atakibonye. Mwana vayo. Gusa umugore kuvuga ati ntago twajya kurega umuryango w'abakire n'abayobozi. Ushobora kujya kubarega bikatubera ikibazo gikomeye cyane. Umugore nifuza ko umugabo wajya kurega mu rukiko. Sinzi. Baje muri uyu mujyi bavuga ati tugiye kujya mu mujyi w'amahoro. Barakwereka umugore ari hano. Uyu muryango urajya kurega ntujya kurega. Uriya muryango ngayong Miyerkules. Attorney Cruz, name. iya udacikwa na episode ikurikiye ya kabiri ndetse yari Rocky Chow. Ano? Hindi madali.